amateka agaragaza ko umuryango w'abasukuti ku isi washinzwe mu gihumbi kimwe magana cyenda na karindwi na Lieutenant General Robert Baden-Powell, umusirikare w'Umwongereza waje no gupfira mu gihugu cya Kenya, aho yari atuye ku musozi wa Nyeri. Aha akaba ari naho yapfiriye akanashyingurwa mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na rimwe. Ubuyobozi bw'uyu muryango buvuga ko wageze mu Rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu uturutse mu gihugu cya Congo Kinshasa y'ubu, wemererwa gukorera mu Rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu n'umunani. Mu myuzo yawo ya mbere, abato bari hagati y'imyaka itandatu na makumyabiri n'itanu barawuyobotse, bawungukiramo byinshi bijyanye n'iyobokamana, imbaraga z'umubiri, ubwenge, imibanire n'abandi n'imbamutima. Ibikorwa by'uyu muryango byagaragariraga buri muntu, haba mu bigo by'amashuri no hanze yabyo. Ibikorwa byabaga byiganjemo iby'ubworozi, ubuhinzi, imyuga n'ubukorikori. Nyamara kugeza ubu ibikorwa nk'ibi bigaragara hake mu gihugu, ndetse uyu muryango usa n'usigaranye intege nke ibintu bigaragarira ubuyobozi bwite bw'uyu muryango kutabasha kujyana n'igihe, intandaro nyamukuru yo gucogora. Ntabwo bagiye biyongera cyane, ahubwo bameze nk'aho bari bagumye hamwe, kuko ubona yuko buriya uko igihugu kigenda gitera imbere hagenda habaho na konkiranse, bivuga ngo havuka imiryango mishya yiyongera ko yari isanzweho. Nkumva rero iyo porogaramu imara kuboneka, kuko ikintu cyatumaga kenshi batabyitabira cyane ni uko byemeze nk'aho hariho ibintu bya kera gusa nta gishya kiri kuboneka. Ku bwa Padiri Niyitegeka Serisi, ushinzwe iyobokamana nk'imwe mu nkingi zigenderwaho mu muryango w'abasukuti mu Rwanda, asanga ibihe bibi sosiyete nyarwanda yanyuzemo nabyo byaratumye ibikorwa by'uyu muryango bisubira inyuma. Twanyuze mu bihe bikomeye, bihe byinshi, mu ntambara, jenoside yakorewe abatutsi, hagiye habaho inzego zagiye zisenyuka n'abantu n'imitima nayo igahura, abantu bameze nk'aho bafite ibikomere binyuranye. Aho ngaho rero ni ukuvuga ngo mu gusana ibyo byose ni uko hagomba kuboneka nyine abantu binjira muri uko gusana. Hari igihe ureba ugasanga ko ari abayobozi, umuntu aje afite iyo background ye, ayo mateka yanyuzemo, yazaje no guhura n'abandi kugira ngo bateze imbere, bacyamakumye bashyigikire wa muryango, ugasanga hajemo n'ayo mateka umuntu aba yaragiye anyuramo. Icyakora umuyobozi ushinzwe itangazamakuru muri uyu muryango atangaza ko hari ikigiye gukorwa kugira ngo uyu muryango ugarure imbaraga wahoranye. No kugendana n'igihe, aho biba bigeze usanga tugenda tubigeraho buhoro buhoro. Kuko nk'ubu muri iyi minsi ubungubu turi gutegura inyigisho nshya zigendanye n'iki gihe tugezemo, aho izo nyigisho tugomba gushyiramo IDPRS ya kabiri, tugashyiramo na SDGs ari byo nkingi isi iri kugenderaho kugira ngo nyirango nibizageza muri bibiri bisatanye bibiri na cumi na gatanu kugeza bibiri na mirongo itatu. Bumva ko mu gihe ukoze gahunda cyangwa porogaramu iri kugenda n'ibihe tugezemo, uba wizeye yuko mu gihe kizaza uzagira umuntu uberanye n'isi tugezemo. Twumva yuko bwa bushyuhe bwa kera wavuga wajya kubona numva buzongera nta kabuza. Ubuyobozi bw'ishyirahamwe ry'abasukuti mu Rwanda butangaza ko nyuma yo guhuza umuryango n'igihe, abasukuti babarirwa mu bihumbi mirongo itatu kugeza ubu mu Rwanda bazajya biyongeraho gatanu ku ijana nibura buri myaka ibiri. Jerome Munyentwari, Loyo TV.